wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers speakers zidunda accessories za phones janye na style zawe Gana the new species wabasanga kwa makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspecies.com bakaba bakora na delivery cyangwa bahamagare kuri 0781 4143 ni the new species beyond expectations Inama y'umunsi Umugabo yatangiye gukeka amababa umugore we ndetse atangira kwiyumvamo n'ikintu kimubwira ko umwana yabyaranye n'umugore washobora kuba ataruwe. Mu ibanga rikomeye cyane afata umwana we bimwe mu byifashishwa bapima DNA birimo imisatsi, amacandwe, inzara z'intoki n'ibindi byose bisabwa. Abijyana muri laboratoire imwe yarazi yizeye ubundi ategereza ibisubizo. Igihe cyarashyize kiragera ibisubizo biraza ariko umugabo abonye results za DNA test. The man could not recover from the shock for a long time. Umugabo yashenguwe cyane n'iby'ibisubizo byamweretse. Umugabo atahana za mpapuro ageze mu rugo ibisubizo byereka umugore we. Umugore we na wagwa mu kantu. Bisa nkaho umugabo yaravumbuye irindi banga ritandukanye cyane n'iryo wowe uri gutekereza aka kanya uri kumva iyi nkuru. Ndabizi ko biguteye amatsiko ariko ntuge kure. Ivan na Daniela bakundanye igihe kinini cyane mbere y'uko babana bamaze kubana kandi mbere yo kubyara babanza no kwegeranya ubushobozi bwose busabwa ngo umwana abashe gukura neza no kubona buri kimwe cyose akeneye bombi bageze mu myaka ya za 30 bemerana kubyara ariko umunsi umugore amenya ko atwite niyo nkuru yaryoheye amatwi yaba bombi kuva ubwo bongereye imbaraga cyane mu byo bakoraga kugira ngo umwana wabo azabashe kubona all the best every parent would ever wish for their kids barako ze cyane ngo umwana wabo bamuhe nk'ibyo buri mubyeyi wese yakwifuriza urubyaro rwe Umugabo yizeraga umugore we cyane ndetse hari kurusha uko ubwe yiyizeraga mu rukundo rw'aba bombi bahuye n'ibigeragezo bikomeye ariko nta na kimwe kigeze kigize umwe kure yundi bakomeje gufashanya kwihanganirana no gushyigikirana Umugore yari umunyakuri yari inyangamugayo umugabo yari proud ko yashatse neza mu muryango mu rusengero mu kazi hose ikivugo cye cyarukwirata umugore mwiza afite umwana amaze kuvuka abavandimwe n'incuti abaturanyi bose batangiye guhihwisa ku mwana dasa n'ababyeyi be habe na gato bagerageje kwita ku myitwarire y'umwana n'iyababyeyi ariko ntaho byari bihuriye bamwe bataha ndi byaramweru na muhima nta wamenya abandi nabo bati byanze bikunze si gusa ariko umwana yarakiri muto cyane ku buryo wakwanzura ko ibivugwa ari ukuri cyangwa se ari ibinyoma gusa nanone uko umwana akomeza gukura umugabo akarushaho kumushidikanyaho kuko yabonaga haba gasura ke cyangwa ko mu bisekuru bye yabonaga ku mwana cyari gitangaje nuko no kuri nyina nta na kimwe bahuriyeho umuntu yabashaga kubona ku mwana seka uko yitwara ibyo akunda byose byarushagaho gutanga urujijo se yabagize ngo atemberanye n'umwana mu muhanda bose bakagenda bamubaza bati uyu mwana ni uwawe uko barushaho kubimubaza niko umugabo arushaho kurakara mu rugo biganiriza umugore watari kumbwira kuki uyu mwana dutandukanye cyane nuko bereke kandi singe ngenyine ubyibaza n'abantu barabimbaza umugore arisekera na stupid joke ati nuko atari uwawe umugore yabivuze aziko ari blague ariko umugabo we ntiyabifashe nka joke ntiyabyumvise nkaho umugore yatebyaga umugabo ntiyamwenyura na gato ahubwo ibitekerezo byahise biba nk'igihumbi cyarimwe mu mutwe Umugore ubonye umugabo wabirindutse abishye ahinduye isura tariko se wirakara nivugiraga zari blague umugabo iryo joro nibwo yararanye gahunda yo kuzinduka ajya gukoresha paternity test cyangwa se test ya paternity ngo amenye neza ikijya mbere niba umwana ataruwe koko cyangwa se arinda ibyaramweru na muhima nk'uko abakuru babivuga ibisubizo bisohotse byerekanye neza 99% ku mwana ataruwe ntibyabaye ibyuya nk'uko yabyifuzaga ahubwo byabaye amaraso Umugabo
umugabo utashyurakaye cyane ufite umujinya wajegeze inzu. Akigera mu rugo umugore ati welcome honey, ibiryo biri ku meza, sinzi niba urabanza gukora dushe cyangwa urabanza kurya, ariko byose birateguye. Umugabo ntacyo aravuga, abamujugunyeho bya bipapuro bya DNA test ati nubu biracyari brage nubu uracyatebya, mbwira uyu mwana ni uwande, mbwira se uyu mwana ntarakumerera nabi. Ku isura y'umugore wabashaga gusoma ijambo akumiro gusa nta kindi. Umugore yaratunguwe cyane bikomeye, ariko hahandi yamaze akanya ataranabona n'icyo avuga. Daniel utangiye no kurira ati Ivan, if this is not your son, he's not my neighbor. Niba uyu mwana atari uwawe nanjye ubwo si uwanjye. Reka nanjye nzajya gukoresha DNA test turebe icyo bitanga. Mu gitondo cya kare bazindukira kuri ya laboratwari, ndetse ibisubizo ntibyatinda. Umugore nawe yasanze atari biological mother, yasanze atari we nyina w'umwana. Muri make bari barimo kurera umwana utari uwabo, umwana w'abandi babyeyi. Uti byagenze bite rero? Igikuple yihutiye kujya ku bitaro aho uyu mwana yavukiye, basubira mu mashini bashaka amatariki, basubira mu mpapuro muri za raporo z'abagore batwite binjiye ibitaro ku itariki nk'iyo neza uwo mwana wabo yavukiyeho. Berekana kandi n'impapuro za DNA test zerekanye ko uwo mwana atari uwabo bombi. Icyabaye, umunsi uwo mwana avuka, uyu mugore yabyariye muri sari imwe n'iyari irimo undi mugore. Aba bombi babyarira icyarimwe, abana bombi kandi bavukana intege nke. Abana babo bombi bahise bashyirwa muri kuvezi. Mu kubasubiza ababyeyi babo rero, nguko uko fete destiny yaje kubigenza. Habaho kwibeshya buri mwana ahabwa ababyeyi batarabe, nguko uko baje gukurira no mu miryango itari iyabo. Ababyeyi bamaze kumenya ukuri, bihutiye gushaka adresse z'abo babyeyi bandi bari kubarerera umwana, bibwira ko ari uwabo nk'uko nabo byabagendekeye. Ku bw'amahirwe ntibatinda kubabona, babatekerereza uko byabagendekeye, nabo bakoresha DNA test results. Ibisubizo biza bigaragaza ko uwo mwana bari kurera nta n'umwe bahuje DNA, byumvikana neza ko uwo mwana atari uwabo. Bamaze kugurana abana, buri mwana abonye ababyeyi be bongera gusubiramo DNA test, noneho zirahura ku babyeyi baba bana bombi. Ikiza kandi nuko aba bana bari bakiri bato, ku buryo byari bigoranye ko bazibuka ibyababayeho muri iyo myaka. Iyi miryango yombi byarangiye ibaye inshuti. Inama y'umunsi. Iyi nkuru ishingiye kubibaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Muri China, muri South Africa, ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye, ibi byarabaye. That's why they say it's better to trust your eyes than ears. Twizeye amaso kuruta amatwi, twakwibeshya gake. Inama y'umunsi iratwigisha kugira amakenga muri buri kimwe, cyane ibyo tutazi neza cyangwa se dushidikanyaho. The scars of others should teach us caution. Inkovu z'abandi zijye zidutera amakenga. Ntugasimbuke uruzitiro utaramenya icyo barushyiriyeho, nshuti yanjye. Inama y'umunsi. My people, nitwa Claudette Nsengimana. Uyu munsi rero mbafitiye inkuru nziza. Mwagiye munsaba kenshi kujya mbandikira amwe mu magambo mba nakoresheje mu nama y'umunsi, cyane cyane ariya mvuga mu Cyongereza cyangwa se mu Kinyarwanda, like nk'akantu kagufi ushobora gusigarana mu nama y'umunsi y'iminota hafi icumi bumaze kumva. Ibyifuzo byanyu rero kuri njye ni nk'itegeko, nabikoze. Ushobora kunkurikira kuri Instagram, ujye muri telefone yawe wandikemo Claudette akadomo Nsengimana ubundi umfollowinge, kugira ngo n'igihe utabonye akanya ko kuza hano kuri YouTube ngo ukurikire inama y'umunsi, ujye ubasha kumenya bimwe mu byavuzwe mu yatambutse, bityo ntusigare inyuma cyane. Kandi ndabashimira by'umwihariko ku rukundo munyere ku munsi. I will never ever take it for granted. Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers, speakers zidunda, accessories za phones zijyanye na style zawe? Gana the new species wabasanga kwa Makuza, iruhande rwaho binjirira muri parking yaho, cyangwa kuri www.thenewspecies.com. Bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781 4 ni the new species, beyond expectations.